Yes, ndabasuhuje mwe mudahwema kudukurikirana kuri kamera za Befeso TV. Amahoro n'umugisha biva ku Uwiteka Imana biganze mu ruhande rwanyu. Nk'uko mubimenyereye, ni Eme ugarutse kuri izi kamera za Befeso TV. Uyu munsi ntabwo usanzwe. Mwari mumenyereye kuri izi kamera za Befeso TV tuza mwanya w'ijambo ry'Imana. N'ubundi ntitwagiye kure y'icyo Imana ishaka, n'ubundi turi mu mwanya n'ubundi w'ijambo ry'Imana mu buryo bw'ibihangano. Amahoro ye n'umugisha by'Uwiteka bikomeze bibe mu ruhande rwanyu. Uyu munsi ntabwo ndi kuri izi kamera ni jyenyine, ndi kumwe n'umuvandimwe, nawe yatangira abasuhuza. Imana imuhe umugisha. Nabasuhuje mu izina rya Yesu. Nitwa Mugisha, Imana ibahe umugisha. Yego, yitwa Mugisha, ni umuvandimwe. Imana mu ijuru imuhe umugisha. Uyu munsi tuje kuri izi kamera za Efeso TV, tuje kubataramira mu buryo bwo kuririmba dushimira Imana. Imana yo mu ijuru ikomeze kuduha umugisha. Umugisha nawe Imana imuhe umugisha. Hanyuma mukomeze no kumukurikirana, afite n'ubundi channel ye yitwa Mugisha Official. Muze kuyijyaho, mwibuka kumushyigikira mukanda sub, commentaire, share, hanyuma umugisha w'Uwiteka ukomeze uganze mu ruhande rwanyu. Kandi dutangire turirimba. Amahoro n'umugisha by'Uwiteka bikomeze kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mbonye umukiza mwiza, ni Yesu Kristo, ni uruta inshuti zose zo mu isi. Igikundiro cye cyinshi nicyo cyanyemeje kumusanga nganyuhagiranyize. Anyurura mbabaye, ankiza amakuba, amaganya yanjye ajya yanyakira, yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zose zo. Yesu anyurura mbabaye, ankiza amakuba, amaganya yanjye ajya yanyakira, yaka nk'inyenyeri iteka w'igikundiro, ni uruta inshuti zose zo mu isi. Intimba zanjye zose yarazikoreye, uko geragezwa ndinda wa mubi, ibyo antwazaga igitugu yarabyibatuye, ni igihome cyanjye njyamwishamo. Naterwa na Satani azanga n'inshuti, haleluya, Yesu azana barangeze mu ijuru. Yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zose zo mu isi. Intimba zanjye zose yarazikoreye, uko geragezwa ndinda wa mubi, ibyo antwazaga igitugu yarabimbatuye, ni igihome cyanjye njyamwishamo. Naterwa na Satani nkahanwa n'inshuti, haleluya, Yesu azana barangeze mu ijuru. Yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zose. Uwo mwami yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zose. Uwo Yesu yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zose. Mu bibazo anyurura mbabaye, ankiza amakuba, uwo mwami amaganya yanjye ajya yanyakira. Yaka rero, yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro. Ni uruta inshuti zose. Zombi. Yo Yesu anyurura, anyurura mbabaye, ankiza amakuba, haleluya. Amaganya yanjye ajya yanyakira, yaka nk'inyenyeri iteka, n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zose zo mu isi. Naza nsiga, naza nsiga nk'imfubyi, ntazamemukira, murambishwaho no kwizera gusa. Ubwo nkotesheje ingabo, ntabwo nyitinya pe. Ajya ntungisha amanu yo mu ijuru. Njya nkumbura, njya nkumbura wa munsi nzagera mu ijuru, nzanezerwa nimureba mu maso, yaka nk'inyenyeri iteka, n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zo. Oya Yesu naza nsiga, naza nsiga mw'imfubyi, ntazamemukira, mora rero murambishwaho no kwizera gusa. Ubwo ngotesheje ingabo, ntabwo nyitinya pe. Ajya ntungisha amanu yo mu ijuru. Nanjye njya nkumbura, njya nkumbura wa munsi nzagera mu ijuru, haleluya. Nzanezerwa nimureba mu maso, yaka nk'inyenyeri iteka, n'uw'igikundiro, uruta inshuti zose zo. Uwo mwamanyurura, anyurura mbabaye, iz'amakuba, haleluya. Amaganya yanjye yanyakira, yaka nk'inyenyeri iteka, n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zose zo mu bibazo. Anyurura, anyurura mbabaye, ankiza amakuba, haleluya. Amaganya yanjye ajya yanyakira, yaka nk'inyenyeri iteka, n'uw'igikundiro, ni uruta inshuti zose zo mu isi. Mamavuta Yesu bonekwaka, mamavuta ndakwinginze, mamavuta Yesu bonekwaka, bonekwaka burinde buca. Turirimbe, turirimbe, turirimbe Hosana, tumusingize, haleluya. Wowe Mwami utwara abami, Yesu tumusingize. Turirimbe, haleluya, turirimbire Umwami Hosana, tumusingize. Wowe Mwami, wowe Mwami utwara abami, Yesu tumusingize. Bamuhora nkwihangiye amaso, ukunyigisha nemere, baguhora nkwihangira amaso, igireho burinde bucya. Turirimbe, turirimbe, turirimbe Hosana, tumusingize. Wowe Mwami, wowe Mwami utwara abami, Yesu tumusingize. Mamahoro, mamahoro Mukiza nduhuke, mamahoro ndakwinginze, mamahoro Mukiza nduhuke, mamahoro. Wowe Mwami, wowe Mwami. Twaraba. Haleluya, o Yesu, tugusingize mu munezero, mu munezero. Yesu, igikombe giseseka mu munezero, mu munezero. Yesu, ngushime, nge ngushima burinde bucya. Turirimbe, turirimbe, aleluya, turirimbe hozana, tugusingize, wowe Mwami utwara abami. Yesu, tugusingize. Makumeneka, makumeneka iteka, Mukiza, nkomeza kumusaraba. Makumeneka iteka, Mukiza, ujya umena burinde bucya. Turirimbe, turirimbe, turirimbe hozana, tumusingize. Haleluya, wowe Mwami utwara abami. Yesu, tugusingize. Maguhora, maguhora nkwihangira amaso, ukunyigisha mbere. Maguhora nkwihangira amaso, mwigireho burinde bucya. Turirimbe, aleluya, turirimbe hosana, tugusingize. Aleluya, wowe Mwami abami. Yesu, tugusingize. Oh, turirimbe, turirimbe, haleluya, hosana, tugusingize. Haleluya, wowe Mwami utwara abami.